Nurusengero rwa ADEPR ruherereye mu kagari ka Juru umurenge wa Gahini mu karere ka Kayonza rwagwiriye abantu bane ubwo bari kurusenya ngo huba kurushya. Umwe akaba yahise yitaba Imana, witabye Imana akaba ari bariyanga w'imyaka 45. Ni mu gihe abandi bajyanywe mu bitaro bya Gahini nyuma yo gukomereka bikabije nk'uko umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gahini Rukeribuga Joseph yabitangarije umunyamakuru wa BTN TV. Navugaga ni impanuka yabaye ejo masaha 10:15 ubwo urusengero rwa ADEPR paruwasi ya Rwinkuba umudugudu wa Rubariro iherereye umurenge wa Gahini akagari ka Juru umudugudu wa Rubariro nibwo ubwo barimo gusakarura urusengero rwari rushaje kuko ni urusengero mu bugenzuzi bwari bumaze igihe bukozwe n'ubuyobozi bw'umurenge bwabagiriye inama ko barukuraho bakurundi kuko banakora utarakijyanye n'igihe kandi rwari rushaje. Hanyuma rero ubwo bakozi bari bari muri icyo gikorwa nibwo habaye impanuka bamaze kuvanaho igisenge inkuta ziragwa ziguye ubwo zaziwiriye hariho abatura bafungiye indi babiri abafundi bari abagabo n'abafundi n'abayedi babiri rukimara kubwo rero ubu ngubu bwahise ruryamira umwe birumvikana yahise yitaba Imana umwe yahise yitaba Imana imyaka 45 abandi barakomereka umwe akomereka bikomeye abandi bakomereka byoroheje bose bakaba barahise bagera mu bitaro bya Gahini ubuyobozi bw'umurenge inzego z'umutekano z'akarere n'ubuyobozi bw'akarere twahise tuhagera twihutira ku bana bakomeretse mu mpanuka nyine aho ngaho bageze ku bitaro ibindi yaba witabye Imana n'abagejejwe ku bitaro kugira ngo barebe inzego z'abaganga zisuzume kuko zikorera isuzuma ku cyaha cyamuhitanye. Nyuma y'uko ibi bibaye kuri ubu inzego z'umutekano zikaba zahise zitangira iperereza kugira ngo hamenyekane neza icyateye impanuka nubwo urusengero rwari rwarakorewe igenzurwa hakemezwa ko rusenywa kuko rwari rushaje. Fulgence Mubashankwaya, BTN TV mu murenge wa Gahini ho mu karere ka Kayonza. Nituyizere Josiane utuye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kimironko mu kagari ka Kibagabaga uvuga ko yaje gutungurwa no gusanga ubuyobozi bw'umurenge wa Kimironko bwamusenyeye inzu yabanagamo n'umugabo we. Ibi bikaba byakozwe badahari bikaza kurangira bimwe mu bikoresho bari bafite byibwe nk'uko babisobanura. Uko byagenze twarubatse yego nta cyangombwa dufite ariko twari twashutswe natwe twagishije inama batugira inama itari yo. Mu kugisha inama uwo twagishije inama tubwira yuko bifitiye ubushobozi twubake nta kibazo kuko twabonaga ibyo tugiye gukora atari ibintu birenze atari ibintu nyine bisaba ko tujya ku rwego rubishinzwe rukuru. Twari twarasenyewe n'amazi inzu ivirwa amabati tuvirwa turavuga ati noneho mu gihe tubonye ubushobozi bukeya tubanze noneho tugira icyo dukora muri iki gihe cy'impeshyi. Uwo nguwo wabagiriye inama umuvuga ko yabashutse n'inde? Ni ushinzwe umutekano. Baje gusenya tudahari, nta muntu bahamagaye yaba njyewe ntibamamagaye yaba n'umugabo ntibamuhamagaye. Twabonye twebwe twatashye mu masaa 2 gutyo twese twumva ko basenye dusanga bamaze gusenya ko hari aho basize harangaye badusanga bateyemo inzego batwiba amateleviziyo teremusi utuntu nk'utwo ngutwo two mu nzu duke na duke bagiye babitwara. Bakomeza bagaragaza yuko ibyakozwe n'ubu buyobozi bw'uyu murenge bitakagombye kuba byakorwa ndetse bagasaba ko hakagombye kuba hagira igikorwa kugira ngo ibyabo byibwe bishobore kuba byakishyurwa. Kuri ubu turasaba gusubizwa ibyacu byabuze kuko ibyo basenye babisenye yego babifitiye uburenganzira bwo gusenya ariko ntabwo bafite uburenganzira bwo gusenya tudahari. Badatubwiye ko baje gukora ikintu nk'icyo kandi ntibanasiga sekirite ku rugo rwacu basi kugira ngo hatagira n'umuntu twinjirira. Turasaba rero gusubizwa ibyacu. Ni mu gihe kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni tweze tuvugana n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Kimironko ariwe Umuhoza Rwabukumba Madu maze agira ati njyewe rero nta kibazo mfite rwose kubaha ibyangombwa by'ibyo nemerewe kubaha ariko nabo bambere abanyarwanda beza be gukomeza gukora ibintu bitemewe ibyo nemerewe umurenge wemererwa gutanga ni uguhindura no kuzamuraho amatafari gupinyura niba hari yari ngufi cyangwa se kugira ngo abashe gusakara ko arigihe ashobora kuba yarasakariye nko ku biti bishaje n'ibindi kugira ngo ahindure amabati byibuze azamuraho amatafari abiri cyangwa atatu icyo turabyemera. Hanyuma no kubaka tuwaleti n'igikoni
no kuba hari igikuta cyaba cyagize ikibazo akaba yagisubizaho donc yacubaka neza tumwe ku baturage nge mbona nuko bumve yuko ibyangombwa bitangwa biratangwa rwose ntiyagira umuntu wongera kubaka ibintu adafite ibyangombwa kuko birimo ingaruka z'uko tugomba kubisenya ariko kandi tutamwanze tutanze kubimuha nibaze babisabe barabitanga ntabwo babakwiye kuba bubaka ibintu bibahombya bakwiye kubaka ibintu bafite uburenganzira bakabyubaka neza mu buryo burambye kugeza kuri ubu ngubwo twatunganyaga inkuru ubuyobozi bw'umurenge wa Kimironko bwari bumaze kuba bwahatwizere Josiane cyangombwa cyo kuba yavugurura ndetse n'iperereza rikaba rigikomeje kugeraga ibyaba byabashije kwibwa bishobora kuba byagaruzwa Remy Ngabonziza BTN TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kimironko Nabaturage bo mu mudugudu wa Nyabagobe akagari ka Nengo murenge wa Gisenyi wa karere ka Rubavu batabaze umutwaje w'amahoro ngo wafungiye wakabari n'umukuru mudugudu ngo amubwira ko atamushaka mudugudu Ikibazo cy'amfitanye n'umudugudu icyo nshaka kumenya uko ngewe arambwa ngo nagashaka ko nkora muri uyu mudugudu ngo hanabera imirwano habera n'umutekano muke ngo mbogamiye abaturage nkeka kandi nta muturage mbogamiye kandi nta n'umuntu wigeze ujya kundega ngo namukubitiye hani wanje sindikavukire ariko uko namusanze Sindabona umuntu w'ukurwaniriwe ariko ubwo uko abanye n'ubuyobozi byo sinakumenya Nzi cyayo umuntu agifite sajanwa kuri ribe cyangwa mu buyobozi busanzwe akaba kwisobanura kosa ryo kugucisha amande rigomba kugaragara nayo mande ukayatanga uziko wakoze ikosa Kuntu byagenze nyine hano hari hari mugabo wanje nyine baza kugira n'umuntu babo bari bari kumwe ikibazo bagiranye ikibazo uwo muntu bari bari kumwe aza kugenda baza kumukubitira hara mu muhanda hageze inyuma nibwo banyine bahise amushyira igipapuro no ngo hano habaye intambara kandi itigeze habera bamukubitiye mu muhanda byarangiye nyine bahita amushyira kino gipapuro niko byagiye kuko ni ikibazo cyarabereye hirya runaka bakaza ahangaha akaba ariho uyu nguyu abirenganyirizwa yego ngo nukavuye buraho wasanga hari n'ikishe n'inyuma abwo twe tugomba kurikirana tukamenya ngo niba yarwaniye yapfo bakaza bakabiryoza uyu nguyu tugomba kwibaza icyabiteye ari kurengana pe ari kurengana aba baturage bakomeza bavuga ko ngo gufungirwa kuri uyu muturage byamugizeho ingaruka zigiye zitandukanye ari mu mibereho ye ndetse n'umuryango we ngo ndetse biza no kumutera igihombo ngo kuko zimwe mu nzoga yari yararanguye yaje kuzimena kuko rona ya bido igura 12,000 by'inzoga kujya kurisengera none inzo ibido yose iracyuzemo inzoga ubwo ni ukumenwa ntacyo yamara ibageze mu nzu wabonye ibindi nzoga uburyo zageze ute zamusaziye bitewe nuko iyo umuntu abonye kiraga ipapuro kiri hariya ahita atinya kwinjiramo akavuga ati nibansangamo baramfata bamfunge bitewe nuko ninjiye mu kabari ifunze uyu muturage w'amahoro akomeza avuga ko ngo yaganye ubugira kenshi umukuru w'umudugudu ngo amubwire icya yakoze ngo ariko akanga akavunira ibiti mu matwi babaza bakanarutse ariko umuntu itifono yaje arareba agasangamo abakiriye amusaba nako ndi ndushye indi nimbabara kigendera nagajya nsakuriza tifu nacyo mushinja mudugudu nongera kubona ngo umva ari kumbwira ngo nashaka ko nkora nanone akomeza avuga ko ngo mu gihe yaramuka aterenganuwe ngo akomeza kure nk'uko yakuraga ngo ashobora gusubira mu ngeso mbi yahozemo nk'ubusambanyi ndetse n'ubusambo nk'uko bishimangirwa n'aba baturage nababwiye ko nzaza niba banikana umwenda ngo wiba kugira abana banjye bajye ni umugabo namujyana ndano se yaza kumbonga ngene yaye kurarira ngiye kuburara nabikora ariko bandetse sinabikora bandeke uburenganzira bwo kwicira inshuro ndawe mbogamiye nanjye ndawe nabogamira nubwo busambanya ari kuvuga yabukora ariko abana bagakura none yakora iki nyine kumushinga yarashinje ko yakora iki ndakundi nyine yo byanze ufata igundi murimo yakuze bupfubyi nta kandi kazi afite akazi ke nako kwishakishiriza iyo bigiye gutyo rero kuvuga ngo hagataho ngo bigiye gutyo nawe afite ukundi kuko yabigenza nawe urabyumva nyine nyuma yaho tuganira na Mahoro Treze umukuru w'umudugudu wa Nyabugubi akatubwira ko atigeze afungira uyu muturage ku murongo wa telefone twaje kuganira na Nzabonima Deogratias umuyobozi w'agateganyo w'akarere ka Rubavu maze agira ati reka tuze gukurikirana turebe hari amakuru mashya umukuru w'umudugudu nibaza ububasha yaba afite bwo gufungira abakora business keretse ahari hari amakosa bakoze kandi nabyo si ubikora reka tubagire inama yo gukomeza gutekana nk'uko bisazwe nta nubwo icyo kibazo kiziwe na ngo kuba kitaramenyekana ngo cyari ikibazo gishobora kuba kiri hagati y'abantu babiri kitararenga inzego
zigishinzwe reka dukurikirane turabafasha bikemuke burundu. Icyifuzo cy'uyu muturage ndetse n'abaturanyi be ngo nuko yarenganurwa ngo akunda gukora nk'uko yakoraga ngo kuko ariwe yarateze amakiriro nyuma yavuye mu ngeso mbi z'ubusambanyi ndetse n'ubusambo. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu.